wese nta mukobwa ujye ubeshya ku buryo wenda ushobora kuba ubeshya umwe ejo baba babiri n'ubundi ugasanga byose byabaye mafuma. Ya ibyo nigeze icyo gihe nigeze kukigira, ariko igihe cyaje kugira ngo nagukunda abakobwa benshi katari urukundo ahubwo mbona ko ari izunguruka ry'ibitekerezo. Ya nafashe umwanzuro nyine nkunda umwe. Ya aha sa nk'uzamura akaboko kawe k'ibumoso werekeze muri kamera gutya nk'uko mfashe aka kanjye hanyuma bivuga iki? Bisobanuye iki? Ya wari uvuze uti njyewe ubu ngubu nigeze mba muri icyo gihe, ariko biza kugeraho birarangira, ubu namaze inkweto yabonye yayo baramponda sinoga namaze kukwimika. Ya wari umaze rero kuvuga uti we njye inkweto yabonye yayo ntabwo ntabwo nkiri muri ibyo byose, nanjye mpita mvuga nti wenda uzaba uramenye ubwo bwanwa ntuze kubwogoshesha inza. Uramenye ubwo bwanwa ntuze kubwogoshesha inzara utaza kuduhombya abakwasi. Reka dukomeze mbabwire ubukene bwa karande katari isezerano. Yes murakoze cyane rero bakunzi ba Kina Drama Official, murabyumva cyane rero tuba turi mu gatwiko ubu njye w'ahantu ndi mbananarize n'amarira numva nanahogoye umusore wacu ntasanzwe ni ukuri kw'Imana ndabarahiye ariko jem ni gute tubeshya nk'inkweto yabonye yayo twakubwira kumanika akaboko ngo usezere kuba atari ababona bikakunanirako. Ya hari indirimbo bise ivuga ngo twese twaremanwe urukundo tugomba twese gukunda ari wese dushimye unyuze imitima yacu. Ya ntawamenya noneho nawe subiyeho uravuze uti ka kaboko mbonye ntakamanika kubera ko n'ubundi ndacyari muri rya zenguruka ry'ibitekerezo. Agusa nyine ntabwo nyine nkiri wa wundi ukunda abakobwa benshi ari umuntu ukunda nkaba nk'icumi cyangwa cumi na batanu ukarekeraho hose ubwo nagerara wapi ni umukobwa umwe iyo dutandukanye bima igihe ariko ntabwo byabaho wowe tumaranye igihe gishoboka kandi nk'uwo muheruka gutandukana yitwa nde? Ya yewe aho rwaciye ntihaca urwango kandi buriya ntabwo ari byiza kuvuga umuntu ejo bundi atazanteri winciye munsi y'urugo. Abo muri kumwe ubu ngubu nibura ushobora kuba wemera ni nk'abangahe cyangwa bubeshya? Utubwire umubare wabo wemera utubwire n'uwabo ubeshya. Ya njyewe nemera umukobwa umwe kandi njye ndumva nta n'umuntu mbeshya. Yesi murakoze cyane bakunzi ba Kina Drama Official, we are together with GMV and the MC Vincent Brown. Don't forget to subscribe for getting more notifications. Yes reka dukomeze rero ubu noneho wakomeza muri yanganzo yawe tukagenda ubwo bamaze kubyumva kubwo wanze kumanika akaboko ukemeye kwemera ugukomeje kwemera ibihano ndekugomeze rero wemera ibihano dukomeze twendereye kuri Kina Drama Official. Mundeke niririmbire nanjye ncinya akadiho mumbise nitambukire muhiga mumureka nsabe mundeke niryamire wenda nkata igitotsi. Waba ufite inzozi zo kugera kure mu bijyanye na muzika? Igisubizo ni ikigo Ingenzi International Music School. Iki ni cya kigo cyigisha muzika ku rwego mpuzamahanga, bakwigisha computer hamwe no gutunganya amajwi audio production. Umunyeshuri wize muri iki kigo aba nkenerwa na tumureberaho ku murimo, abikesha ubumenyi hawe n'abarimu b'inzobere bigisha muri iki kigo. Kubera umwihariko n'ubudasa bw'iki kigo Ingenzi International Music School, abanyeshuri bahiga bakaba bakomereza amasomo yabo hanze y'u Rwanda,
babifashijwemo n'iki kigo mu rwego rwo gukarisha ubumenyi n'ubushobozi. Muri iki kigo hacumbikirwa abana barangije primaire, abarangije troncome, abarangije secondaire, yewe n'abarangije kaminuza. Kandi tubafitiye amacumbi y'abahungu ndetse n'ay'abakobwa. Muramenye ntimucikwe n'aya mahirwe mboneka rimwe yo gukomereza amasomo hanze y'u Rwanda. Abifuza kwiga muri iki kigo mwadusanga mu mujyi wa Kigali Kimironko munsi y'isoko. Mukeneye ibindi bisobanuro mwaduhamagara kuri 0788 54 16 05 no kuri 0722 2564 65 05. Yes, murakoze cyane bakunzi ba Kina Drama Official. Nk'uko mubimenyerema muri kumwe nanjye Musi Vincent Brown mu kiganiro Promoting Talent. Murabyumva rero ko twagarutse, ntabwo turi buze kwirirwa tuvuga byinshi ngo mumenyere ko dukunda kuvuga menshi. Cyane ko nakundaga kubabwira ngo sinaya katabata nkata y'umukati, ariko ngira ngo noneho ubu nanjye nsigaye mwigurira nta menshi rero ndibuze kuvuga. Murabibona rero imbere yacu turahafite umutumirwa, mbese ufite uruhanga rw'uruhahamure wavamo nk'ingabo y'igihugu. Ntabwo rero ndibuze kwirirwa muvuga byo byinshi, burya nawe kwivugira arabishoboye. Reka tumwakire atangira twibwira, noneho ibindi biri buze gukomeza nyuma. Watangira wibwira abadukurikiye kuri Kina Drama Official. Yego, yego, murakoze cyane. Je nitwa Jemve cyangwa se nijye musore wasurumye imboga imbere y'imbogo nshimire imbogo nikore imboga nuri imboga imbere y'ingoro y'umwami. Uyu munsi nkaba ngiye kubaganirira ku ndirimbo bise Amahoro ku giti cy'umuntu. Yes, urakoze cyane. Uravuze uti ugiye kutuganirira ku ndirimbo yiswe Amahoro ku giti cy'umuntu. Uta amahoro ku giti cy'umuntu ni uburenganzira bwe bishoboka nyine atabangamiye rubanda nk'uko bazira kubimugirira nabo. Uravuze uti rero uri Jemove, ukaba cyane cyane wibitseho impano nyinshi yo kuririmba kugira gute, ariko noneho reka tubanze tukureke muri iyo ndirimbo ugize ku bantu batatumenyereye cyane cyane. Murumva ko kuri Kina Drama Official naje ndi mushya, mu gihe muzajya mwumva hano ntakiri kuvuga mujye munshakira kuri General Life TV Rwanda nk'uko bimenyereye. Rero reka dutangire tukwakira, noneho ubanze ukore mu nganzo, ibindi turi buze kubivuga nyuma. Yego, murakoze. Aha rero amahoro ku giti cy'umuntu n'uburenganzira bushobotse mu mibereho ye n'abandi mu migirire yagennye ubwe atabangamiye rubanda nk'uko bazira kubimugirira nabo. Amahoro ngumubuza yuburi ngumubwiriza bwirize ukiranura shobore gukiza, bityo rero nta mubyigano. Aha rero amahoro ku giti cy'umuntu n'uburenganzira bushobotse mu mibereho ye n'abandi mu migirire yagennye ubwe atabangamiye rubanda nk'uko bazira kubimugirira nabo. Wo mu bwenge n'imbaraga umuhinzi avane mu burumbuke kuko ari cyo gihe ngo kimiruho buri muntu ku by'amahoro. Aha rero amahoro ku giti cy'umuntu n'uburenganzira bushobotse mu mibereho ye n'abandi mu migirire yagennye ubwe atabangamiye rubanda nk'uko bazira kubimugirira nabo. Umufundi mu bwenge n'uburyo bwe abyaza ubutunzi bitangaza, bityo na wabura urumuri rwacu aho ari nk'abanda habo. Aha rero amahoro ku giti cy'umuntu n'uburenganzira bushobotse mu mibereho ye n'abandi mu migirire yagennye ubwe atabangamiye rubanda nk'uko bazira kubimugirira nabo. Amahoro ng'umuntu yikingemo nibarambi urusaku kandi ahaza amasa muhozeho naho iby'amatsiko bibuze. Aha rero amahoro ku giti cy'umuntu n'uburenganzira bushobotse mu mibereho ye n'abandi mu migirire yagennye ubwe atabangamiye rubanda nk'uko bazira kubimugirira nabo. Amahoro mu buzima ubuhanga bugena Imana akuza igiti cy'ubuzima. Amahoro kuri buri wese byose kubw'amajyambere.
amahoro ku giti cy'umuntu nkuko nanjye kuri inanga inshuti y'amagara itanguha ishobora kuvuga byinshi kuri jye kuruta bankurikiye bose nacurangaho nkaririmba igihe binshobokeye cyose panga umunsi ntaraguri bara aha rero amahoro ku giti cy'umuntu n'uburenganzira bushobotse mu mibereho ye n'abandi mu migirire yagennye ubwe atabangamiye rubanda nk'uko bazira kubimugirira nabo amahoro mu buzima Yesi yata amahoro ku giti cy'umuntu n'uburenganzira bushobotse atabangamiye rubanda nk'uko bazira kubimugirira nabo murabyumva rero GMV Jean-Marie Vianney murabyumva rero abadukoreye mu nganzo cyane cyane k'iyo ndirimbo mukunze kuyimenya cyane ariko ngiyo ndirimbo ikunda no kumfasha GMV urakoze cyane kongera kunyibutsa indirimbo za gakondo utamahoro ku giti cy'umuntu n'uburenganzira bushobotse imigirire yagennye ubwenge atabangamiye rubanda nk'uko bazira kubimugirira nabo ubu wasanga hari umuntu udukurikiye kuri Kina Drama Official ujye ubangamira abandi kandi we bamubangamira ugasanga bihinduye big deal nibyo bya binda abaswahili bavuga ngo mukuki kwanguruwe kwa binadamu ucungu umuntu akugirira nabi yishimye ariko wowe wamugirira nabi akababara ubwo rero amahoro ku giti cy'umuntu ntago ndibuze kwirirwa mbivugaho byinshi murabizi ko ngiye tuba turi kumwe ni MC Vincent Brown umutera nkunga wacu mukuru akaba ari ingenzi International Music School ariko ndayavuga we ya kugira menshi nabyo ntacyo biba bitwaye kuko nanone ndayishyurirwa ariko ntacyo iyo bitwaye amahoro ku giti cy'umuntu wa mahoro ku giti cyawe nayaye nanjye amahoro nuko mbasha kubaha buri wese kandi nkakora ibyo akunda kuruta uko nakora ibyo yanga ni basi sabo ubahawe barakuba utakubashyura byakira ubwo nyine iba ari kamere ye uramwihore ugakomeza ibyawe upfa kuba uzi kuri mu nzira nziza gusa ariko ukamwuba cyane rwose nawe ukunda Yes, murakoze cyane rero bakunzi ba Kina Drama Official hamwe na GMV. Murabyumva rero kandi ubwo iyo turi kugenda tuvuga gutya ntimukaje mwibagirwa like na subscribe ndetse na comment zanyu ziba zikenewe muvuga muti umusore sazo ko mumubona hano imbere yacu. Mbese biba byifashe bite? Ese ko nkiyo nge nkubona mba mbona ukunda guseka cyane, ukunda kwishima cyane, ubundi biba uba wumva umeze ute mu buzima busanzwe? Ya mba ndumva ari byiza ariko ntabwo aho ndi hose nseka abiterwa n'igihe mba ndimo biterwa n'igihe uburi mu baba bazindutse hari inkumi baya guteye umutoma mu gitondo se wapi bidushimisha ni byinshi iyo mbonye ibyo nifuzaga bigenze neza bintera kwishima ariko ntabwo nkora nseka ntabwo n'uruseka ntabwo byakunda mbese niyigeze iyo nkiyubabaye hari ukuntu Bibiliya yivuga ngo nugira umujinya ngo ntirikarenga ukirakaye we nk'iyo ubabaye bijya bimara nk'igihe kingana iki nje ni iminota mike bora ntabwo nkunda kurakara ngo mara umwanya munini ngera aho nyine nkumva nyine ko byari bikwiye kuba ibyambabaje nkabyakira ngo barara ukunda iki mu buzima busanzwe ushaka kuruhuka nje mu buzima busanzwe ndiririmbira cyangwa se twagiye ntoga sitara gatsinsino twagiye mbere yuko mbaririmbira reka mbanze mbabwire indirimbo imwe intwari itikanga imyato mu magambo twakiye rwose ntugasitare intwari itikanga imyato ijwi ryemaho batinya umugabo utiguraho amajyambere agumye nanze igitebwe n'ubugwari ubwigunge buraryana burya bwagashira rubanda uwakabaye umuhanza zimatana ubugeni nge nanze igitebwe n'ubugwari sinzaba mu bwigunge zibukira twumva imbaga isaziye ku migambi ubukene bwa karande butazakuza izina nanze igitebwe n'ubugwari nihinga bugabo ryinshi duhimbaza ubudahigwa turatamwe indahiro twenda kubinkeza mihigo nanze igitebwe n'ubugwari amajyambere aransabye genda yashaka wisano nkavugutira abatinyi bakagwiza ubugiri nanze igitebwe n'ubugwari dukoranyiza imihigo dukindureho umuhezo dukimbagira n'ishinjo no kwirembo ry'ijuru nanze igitebwe n'ubugwari Yes, tiranze igitebwe n'ubugwari. Uziko nanjye iyo ndirimbo nsanze nyizi, nsankuririmbaho gato yatwumve. Intwari itikanga imyato, ijwi ry'emaho batinya, mugabo utiyeguriye waha majyambere agumye nanze igitebwe n'ubugwari. Nanze igitebwe n'ubugwari
ubwigunge buraryana uti bwagashe rubanda hey uti kanaga twiko nenze kwirirwa mvuga byinshi kandi ya murabyumva rero ni GMV kuri microphone hamwe na MC Vincent Brown kuri Kina Drama Official mbese Osiko mpise numva umunsi nakoze igikwe nzagutumira nta ndirimbo y'ubukozi nk'imwe nibura ngo se nk'ukora mu nganzo numve Churi mundu mumararungu bwiza buziri nenge imihigo imena turahayishoje uburu wanje nanje nduwawe Mutimu tuwe moni tuze mureba timba wa maribori Urigitego mubandi bakobwa iyaguhanze nigizi kurema Mwari mwiza warezwe neza nzajya nkwitaho goza ryanje Churi mundu mumararungu bwiza buziri nenge Imihigo imena turahayishoje uburu wanje nanje nduwawe amahirwe yarasekeye kuko mbonye uwo nifuza urakanyanga ijuru ry'inyamibwa uziri cyangiro mu matwa mungera uratere n'ikirize nzahore nkwizihiye Churi mundu mumararungu bwiza buziri nenge imihigo imena turahayishoje uburu wanje nanje nduwawe rukundo rwanjye ijuru ryabeza wowe muto nimpora ndirimba nsanganye yose ko nshuti susurukine zitahe mu mutima wanjye nzagukunda mu bihe bibi n'ibyiza nirinda icyakubabaza Churi mundu mumararungu bwiza buziri nenge imihigo imena turahayishoje uburu wanjye nanjye nduwawe Yesi murakoze cyane utuburu wanjye nanjye nduwawe ubwo mise nibaza nkavuga ntubu ngubu kuko abadukurikira kuri Kina Drama Official nta muntu n'umwe ushobora kuvuga uti we MC Vincent Brown ndumva nifuza kuba wawe ngahita mpamagara mpite nerivi ya kakaririmbo nkumbuye kuzakumva ukandirimbira umunsi nzaba nateye ivi cyangwa umunsi nzaba nakoze igikwe abenshi bo basigaye bavuga ngo nta gikwe ariko nje ndumva mbukeneye nta muntu wumva ari ready ngo mpamagare ka nimero kanjye ari 078 murakoze cyane murakoze cyane bakunzi ba Kina Drama Official we are together with GMV and the MC Vincent Brown don't forget to subscribe to General Life TV Rwanda where I am always murabyumva rero cyane cyane mba ndi kuri General Life TV Rwanda umusore wacu GMV nawe tukaba tuba twamutumiye kubera impano afite yo gususurutsa abantu hari n'ibindi njya numva uje ukunda gukora byo gutera nk'abakobwa imitoma mbese kwa kundi yanganzo yawe ntago ndibuze kwirirwa ndabikuvugira kuko nawe urabizi cyane ubizi no kundusha nje nuko mbyumva nyine nk'umunyamakuru ariko wowe ubikora kinyamwuga nk'umuntu nyine ubifitiye impano ahubwo noneho jya mbere n'abantu bamenye se koko umukobwa wa Tereta yagucika cyangwa ntiyagucika twagiye ya ubundi mitoma ntabwo umukobwa yagukunda ariyo akurikiye n'ubundi abakurikiye umuntu ari noho wayibwira nyine akavuga ati ubwo buryarya simbukunda ya ariko nyine bitavuze ko nyine umukobwa ukunda ugomba kumushakira nyine amagambo meza atuma yo agukunda kurusha nyine noneho ndabizi ko abadukurikira kuri Kina Drama Official ari benshi
none ronda gira ngo nibura ugerageze utere iyo mitoma nibura numve ko ari muzavuga uti nge rwose GM vinamukunze muduhuje mukatubera umuranga rwose mwazavugize neza nkuko rero mubizi ko ndiye mu Seven Sub Brown murabyumva ko ntajya ntangwa mu bitaramo cyane ko burya nange hari genjya ngerageza kuyivuga ariko njyeweho nirinda kuyivuga cyane kugira ngo batankunda cyane kuko buri abadamu bagira byinshi hari igihe ashobora kujya kubwira ati MC rwose ntago nshaka kongera kugira menshi kandi nge nkeneye kwivugira uretse yanga wenyine uretse bimwe yanga nyine ngo yanze gutungwa n'umunwa ngo nta mugabo wo gutungwa n'umunwa ariko twegura cyadutunze reka tujye tukoresha ebwo rero nawe ugerageze nyine uvuge muri iyo mitoma yawe noneho nihagira uza kunyura inbox akavuga ati we MC wamuje nuramutipe nze guhita ngukoringa nkubwire niko bansabye akanimero ngatangurire ndi gukora igikwe cyangwa wanze igikwe kwaji ubundi ubu ngubu nyine giye tugezemo umuntu nyine ahura n'uwakunda akabimwibwirira ya nje namuranga nkeneye ntabwo nshaka kumuntu ndaje gukobwa yewe ahubwo nabwira abasore cyangwa se abakobwa bakeneye amagambo y'imitoma nyine bajya babwira abakunzi babo ariko nje ntabwo ngiye kuyavuga kugira ngo mbone umuranga nyine wandangira umukobwa nkunda uramufite se ya ndamufite hey, niba atari ukwikura mu isoni ya rubanda mu maso ya rubanda reka nkureke da utaza kuvuga iritari ryo sheri wawe akaza guhita guhamagara wenda niba nahari uwo mubeshyanya wenda akaza guhita akubwira ati kuki utavuze ryarindi twagiye rata ntugasitara gatsinsino ujye usitara mano burya ngo niyo umugabo asitara twagiye ya mitoma turayizaho dusoza reka mbabwire indirimbo ya byumbuhore mu magambo nayo yise nibo bazabyibarizwa ija nibo bazabyibarizwa ndakurahiye niba intambi idashobora kuba yaragukandagiye imana yo mu ijuru irarora turavuga imitoma kubera ko tuvuze ko ushobora gukurwa bitewe n'iyo mitoma yawe ati wapi bigahita bihinduka ibindi ariko ntari bitwagiye ya uwo munsi rero nugera havuga uriya uheruka indi uriya bahanuye kerusa n'igisakuzo ubu noneho ugiye kugera uwo munsi rero nugera inyenyeri zizava mu kirere izuba rizazima burundu kwezi kuzimate aho rero kazaba kabaye imigezi yose izakama ibirunga byose biruke umuyaga uhuhe cyane ibicu byigireyo hazi kezeze icyo mu ijuru aya magorofa n'amazu amato n'amamodoka yose uwo munsi nugera bizahirima naho hago wabo byahogoje ubwo haza abamarayika bakoranya abantu b'isi yose abirabura n'abera abepfo na ruguru nyuma hakurikira urubanza amadini yose azaba imwe ururimi havugwe rumwe ubwoko buzaba bumwe gusumba na biveho ariko intebe zibe byiri ari beshi bazahubuka ibi byose reba bizashira ishyari n'itiku bizashira ubugome n'agasuzuguro akarengane kareveho ari beshi bazahubuka nyibwira rata mugenzi rekana nabariya bose ugeze witegura inkuru zasiga imusozi cyangwa uzavuga sinamenye umva rata nkugira inama subiza ibyo wabaraganganyije haba ibyawe n'abakene wibuke kuri umugenzi kandi ugiye kugerayo ukwirase uti bizashira ukurenganije uti bizashira abo bose bihorere nibyo bazabyibarizwa ukwanguru nuko uti bizashira ugutwaye utwawe uti bizashira ukwiciye abawe uti bizashira abo bose ubihorere nibo bazabyibarizwa umana ibiganza byera de umutima wawe uhora ukeye urukundo rusumba aya mahano urangwe n'ubukiranutsi ahuza abo bayo umushishozi yes yuti aho ngaho zabo bayo umushishozi ariko hari ahantu hamwe wigeze kugera harankoma hari ahantu wigeze kuvuga uretse kutabyibuka ko wenda ushobora kuba wabivuze uravuga uti icyo gihe amadini yose azaba mwe icyo kintu cyahise kimbabaza ariko amadini yose naba mwe imana ntizayita izina kabisa kuko itubwiye ngo noneho tekereza imbwiye ngo ngo idini ngo nasengeragamo rirahindutse izina ryiswe nka rya rindi nahita nsezera yewe we ntago ujye ugira iyo myumvire se ya uwo munsi nta yandi mahitamo azaba hari kuko baravuga ngo wa munsi uheruka indi
guzaba ari umunsi wa nyuma nibyo ubwo yarashatse kuvuga nyine kuko nandi mahita muzaho ufite nyine okay aho ngaho rero nari nshatse kuvuga hari umuntu uvuga uti ngira idini sinari sengeramo cyangwa se akavuga ati aha sinahajya ubwo amadini yose azaba yabaye rimwe we nta mpungenge uzagira ya buri muntu n'ukwemera kwe nyine umuntu ajya hashaka kuko nta waguhitiramo kandi kankuru umutima we ko rizaba ryabaye rimwe bitagishobotse yuko ujya mu ryo wifuzaga uyu bivuga bikubwira iki nyine icyo wabafuze ubundi twese dusenga Imana imwe ho wasenga hose oh yes tuba nongera gutekereza cyane ubu noneho bya bindi ya myumvire twayaga tugira yo kuvuga ngo nge sinasengera mu idini runaka mbese ishire ya cyambere nuko usenga nyina ukandi ibyo usengeye nyine ukabyubahiriza nyine ya ikingenzi nuko twese dusenga Imana imwe kandi amasengesho twese dusenga agera ku Mana Yesi murakoze cyane bakunzi ba Kina Drama official muri mu ntambara z'amadini ubwo rero mubimenye ko hari gihe ijuru ubwo rizaba ryabaye rimwe n'idini n'amadini yose yabaye amwe ubwo rero intambara z'amadini muzireke mumenye ngo kami ka muntu no mutima we kandi buri muntu wese abuwejejwe muri ryo ubwo umwami we aca azagaruka ntaga azaza gutwara idini ahubwo azajyana umugeni we ubwo rero nari nshatse kubivuga kugira ngo nkuremo babandi bagira imyumvire yo guhangana kw'amadini ngo nge sinasengera muri iri dini ati icyo gihe burya ibintu byose bizaba byabaye bimwe ati wice cyangwa ugire gute atariko ibyo byose bizaba wese nta mukobwa ujya ubeshya ku buryo wenda ushobora kuba ubeshya umwe ejo baba babiri n'ubundi ugasanga byose byabaye mafuma ya ibyo nigeze icyo gihe nigeze kukigira ariko igihe cyaje kugira ngo nagukunda abakobwa benshi katari urukundo ahubwo mbona ko ari zunguruka ry'ibitekerezo ya nafashe umwanzuro nyine nkunda umwe ya aha sa nkuzamura akaboko kawe k'ibumoso utwe werekeze muri kamera nk'urya nk'uko mfasha aka kanje hanyuma bivuga iki Ya waruvuze uti nge ubu ngubu nigeze mba muri icyo gihe ariko biza kugeraho birarangira ubu namaze inkweto yabonye ayo baravonda sinoga namaze kukwimika ya warumaze rero kuvuga uti we nge inkweto yabonye ayo ntago ntabwo nkiri muri ibyo byose nanjye mpita mvuga nti wenda uzaba uramenye ubwo bwanwa ntuze kubwogoshesha inza uramenye ubwo bwanwa ntuze kubwogoshesha inzara utaza kuduhombya bakwa kukanye mu bikiganiro kabisa yeah kare katukomeze papiro ubukene bwa karande katari isezerano yes murakoze cyane rero bakunzi ba Kina Drama official murabyumva cyane rero tuba turi mu gatwiko ubu nge wahantu ndi mbananarize n'amarira numva naho goyi Mbana narize numva naho kugoyi umusore wacu ntasanzwe no kuri kwibara ndabarahiye ariko jem ni gute tubeshya nk'inkweto yabonye ayo twakubwira kumanika akaboko ngo usezere kuba atari ababona bikakunanirako ya hari ndirimbo bise ivuga ngo twese twaremana mu rukundo tugomba twese gukunda ari wese dushimye nyuze imitima yacu ya naho amenya noneho nawe subiye uravuze uti kakaboko mbonye ntakamanika kubera ko n'ubundi ndacyari muri ryazenguruka ry'ibitekerezo agusa nyine ntabwo nyine kiri wa wundi ukunda abakobwa benshi ari umuntu ukunda nk'aba nk'icumi cyangwa cumi na batanu ukarekeraho hose ubwo nagerara wapi ni umukobwa umwe iyo dutandukanye bimpaye igihe ariko ntabwo ibyabaho wowe tumaranye igihe gishoboka kandi nk'uwo muheruka gutandukana yitwa nde
Ya yewe. Aho rwake ni hacu rwango kandi buri ntaga ari byiza kuvuga umuntu. Ejo wundi atazanerwe nciye muzi rugo. Abo muri kumwe ubu ngubu niburu ushobora kuba wemera ni nkabangahe cyangwa bubeshya. Utubwire umubare wabo wemera utubwire n'uwabubeshya. Ya, jewe nemera umukobwa umwe kandi nge ndumva nta n'umuntu mbeshya. Yes, murakoze cyane bakunzi bakenda Drama Official we are together with GMV and the MC Vincent Brown. Don't forget to subscribe for getting more notifications. Yes, reka dukomeze rero ubu noneho wakomeza muri yanganzo yawe tukagenda. Ubwo bamaze kubyumva kubwo wanze kumanika kabo kukemeye kwemera ibi ugukomeje kwemera ibihano ne kugomeze rero wemera ibihano tukomeze twendereye kuri Kina Drama Official. Mundeke niririmbire nange ncinyakadiho umbise nitambukire muhiga mu mureka nsabe mundeke niryamire wenda nkati gitotsi cyangwa se nishime nuko uko nasanze byose arukubeshya nasanze arindi bibatera nasanze byose aragateganyo nasanze ari nk'umuyaga ibyugira ngo nkwihere nawe bimpe ibyugira ngo ngukorere na ubinkorere undeke niyicarire kandi undeke nduhuke undeke nivugire nceceke nibungire undeke nigendere nzigarukire na umve muzuba umbabarire cyane undeke nigurukire cyangwa nibire muruzi niyubakire cyarire niyugamire Ave winyoro sura nuri budukwire nyihera mahoro shimwa shingwa kuko nasanze byose arumurengwe nasanze nanumureba ngo arebe arore kure cyane ibyugira ngo nkwihere nawe bimpe ibyugira ngo ngukorere na ubinkorere niyubakire ikiraro wubake igorofa ryawe gumana imodoka yawe undekere ibirenge jya nizo noti zawe umicyo giceri cyanjye undeke nkunduriya na ukundu wawe urampora ikishenge ko ntigeze ngira nabi nuriya wundi murekabeho sigaho kuntoneka sigaho kunyitsa turi biremwa muntu oya oya kuko nasanze byose ari ubugugu kandi sanga abura gusaranganya kuko nasanze umujinyu unesha ubwenge kandi sanga urubwa rubabera ibyugira ngo nkwihere nawe bimpe ibyugira ngo ngukorere na ubinkorere. Yes, uravuze uti hari abantu nasanze urubwa rubabera mpita nibuka abantu bageze nko kuri bangahe bakunda urubwa abantu mwese mukunda urubwa turabasuhuje cyane kandi namwe abadakunda urubwa turabashimira cyane kubw'umutima wanyu w'ubunyangamugayo mukomeje kugira. Ubwo rero mujye mukomeza mukande subscribe kuri Kina Drama Official aho muzajya mudukurikira kenshi gashoboka.
ariko nimuzajya mumara iminsi mwumva tutari kuvuga mushobora kujyana munadukurikira no kuri General Life TV Rwanda cyangwa Giri Impuhwe TV. Ni henshi rero tugenda dukorera, ariko nanone cyane cyane murabibona ko bo muri no minsi cyane turi kuri Kina Drama Official. Uwo turi kumwe rero imbere ya kamera ni GMV umuririmbyi wacu usubiramo indirimbo za gakondo ndetse n'izindi zigiye zitandukanye. Ese nta ndirimbo y'ubu ngo ubushobora kubuzi? Niko nta ndirimbo y'ubu ngo ubushobora kugerageza nibura ngo tubwire uti havuyemo za gakondo ni nk'iyihe ndirimbo ushobora kugerageza ukaririmba aho tukumva? Ya yego. Ya. Buriya cyora kutayimenya neza ariko ntabwo naburamo nimwe wenda nabanzi. Eh sankugerageza. Abakobwa bafite ubushyuhe. Abasore bafite ubushyuhe. Eh? Oh ya. Mu gihe nyibuka reka mbanze babwira akaririmbo kamwe kankurunziza ko ubukene bwa karanda atari isezerano. Itwagiye mama. Ubukene bwa karanda si isezerano. Umurage w'ubugwari ntugira igitabo. Uwaba muzima yakamirwa n'amaboko agatarama mu bandi bagahuza imihigo. Duture dutunge neza, dutere imbere, dutekereze imishinga yareme igihugu, dukire ibigwagwa rwose, tube inzira muze, kuko kijyambere igomba gutsinda ikinego. Ni nk'umuganura kwira ugatonda ibihengo n'ibyago bya kera ngo niko bahoze, ubukene bwa karande bukabona ingobyi, nyamara iyo kijyambere igamije kubita. Ngo naba na se yarazi kubumba inkono, akamenya no gutunda, akagira ibirago, akenga amayoga meza, akagira ibigega, naho yibarutse yankwanye n'ubunebwe. Amahoro ntawaheza, duteza imbere ubumwe n'intamuga, ubumwe n'imagirirane, izingiro ry'amajyambere naho riri, umuzamuko wacu ni mu kwiyambazanya. Ukunda isuka yafumbira ibirabyubushya maze wunguka itungo bwa kikari gitabaturage ntibagusuzugure, urashaka urugo, burya habana abakozi. Divayi ya Kinyarwanda n'isi n'ibyubushya ingandurarugo ni ingero y'abashishe, naho ingengabukungu ni ak'umuntu. Ibyo twakoze ubwacu n'isi nzahera inyuma. Ibyo byose ni kijyambere. Nari ngeze ngo ugiye no kuririmbaho ngo twumve. Ya, nta kibazo nabyo. Ubukene bwa karande si isezerano, umurage w'ubugwari ntugira igitabo, uwaba muzima yakamirwa n'amaboko agatarama mu bandi bagahuza imihigo. Duture dutunge neza, dutere imbere, dutekereze imishinga yareme igihugu, dukire ibigwagwa rwose, tube inzira muze, kuko kijyambere igomba gutsinda ikinego. Ni nk'umuganura kwira ugatonda ibihengo n'ibyago bya kera niko bahoze, ubukene bwa karande bukabona ingobyi, nyamara iyo kijyambere igamije kubita. Ngo naba na se yarazi kubumba inkono, akamenya no gutunda, akagira ibirago, akenga amayoga meza, akagira ibigega, naho uwo yibarutse yankwanye n'ubunebwe. Amahoro ntawaheza, duteze imbere ubumwe n'intamuga, ubumwe n'imagirirane, izingiro ry'amajyambere naho riri, mu muzamuko wacu ni mu kwiyambazanya. Ukunda isuka yafumbira ibirabyibushya maze wunguka itungo bwa kikarigita, abaturage ntibagusuzugure, urashaka urugo, burya habana abakozi. Divayi ya Kinyarwanda n'isi n'ibyibushye ingandurarugo ni ingero y'abashishe, naho ingengabukungu ni ak'umuntu. Ibyo twakoze ubwacu n'isi nzahera inyuma. Ibyo byose ni kijyambere, ibyo byose ni kijyambere. Uti naba na se yarazi kubumba inkono, akamenya no gutunda, akagira ibirago, akenga amayoga aryoshye, akagira ibigega, naho uwo yibarutse yankwanye n'ubunebwe. Ndetse iyi ndirimbo iteye n'agahinda, abantu mwese mbese babyaye iwanyu bakaba barakize, mukaba mwarakennye, mwese turabasuhuje. Nawe niko ubyemera ko gukena iwanyu bakize ari ububwa? Ya, biterwa buriya n'imyumvire y'umuntu. Iwanyu bashobora kuba bakize ariko ugakena. Ya, kubera gukora nabi.
cyane rwose kwishora mu ngeso mbi cyangwa suga kuruta sigama usesagura ya ugasanga nyine igihe kiragusize kandi buri gihe cyagiye n'ikiba kikigarutse kuki udatekereza ko se buriya nje ngomba kuba ku mpande zose kuko nje nk'umunyamakuru ntagomba mfite nje mba ngomba kubariza impande zose ababyemera n'abatabyemera hari abavuga bati wendewe n'Imana gira ngo niwe wa ni uzi gusenga cyane cyangwa burya ngo amaherwa arongora inkumi hari igihe rero uhaho ukaronka hari igihe umuntu aha karonka ukaburiraho we yaronkeye ari uko ntabanyarwanda bo bavuze ngo ushaka gushaka uko nyina yashatse amaramazu umuntu ntashobora kugira urushako rubi kandi wabo baragize urushako rwiza yahari indirimbo bise nguhinga nk'abandi bakeza ukarumbya wafumbira cyane bikanga ririmba aho twumva reka ko dupfunyike ririmba aho twumva uhinga nk'abandi bakeza ukarumbya wafumbira cyane bikanga bikuma inani gaseha intwari gahanga icyangira umuntu gitera gahinda icyangira umuntu gitera gahinda ugabana cyane ugatunga inka nziza isasi kabyuka mashu yatica inkoti gahaga umwana gasonza icyangira umuntu umuntu ugitera gahinda icyangira umuntu ugitera gahinda ushaka ubikunze ibyago bikaza wabyara nk'abandu karerera bishi imana itakwimye igomwa rikanga icyangira umuntu ugitera gahinda icyangira umuntu ugitera gahinda imana yagukura habukaronka imana yagukura habukaronka induru yiruvuga ikakugariza wahumbya gato inyatsika kwaka icyangira umuntu gitera gahinda icyangira umuntu gitera gahinda ukanga ugasaza ibyiza birese ukarizwa n'uko iyisi itagira imbabazi ukumva urasumira ibigusigaho icyangira umuntu gitera gahinda icyangira umuntu gitera gahinda imana yagukura habukaronka induru yiruvuga ikakuhagiriza wahumbya gato inyatsika kwaka icyangira umuntu ugitera gahinda icyangira umuntu ugitera gahinda icyangira umuntu ugitera gahinda yes murabyumva cyane ati icyangira umuntu ugitera gahinda abantu muhinga mukarumbya cyangwa mwagira gute mbese mwabyara mukabyarira abishi harya niko wavuze ngo hari igihe umuntu abyara akabyarira abishi abantu mwese mubyarira abishi kondore yanse kuko nyine ntago ariko umuntu aba yarabisabye ariko ibyo byose bibaho umuntu akavuga ati cyangira umuntu gitera gahinda ubwo rero GMV tugenda tugana ku musozo abantu benshi ndabizi ko twataramanye bari bakwishimiye bari bagukunze cyane bishoboka reka noneho wavuze uti burya n'umukobwa abaye ashoboye no kubona na mbese nta kibazo rwose ushobora gushyiraho akanimero kugira ngo twumve ko wenda twazabona nakubera umuranga bigakunda sanko uvuga akanimero kawe batazajya birirwa bahantesha umutwe ngo we ngo Brown ngo mpuza ngo na JMV mujye mumwihamagarira vuga ka nimero kawe ya nimero singiye kuyitanga kubwo umukobwa wamagara ashaka ko dukundana ariko nababaye abonetse nta kibazo ni karibu wapi rwose ntako byavamo yo kuko nababwiye mfite uwo nkunda ahubwo wenda uwo wanga waremye harya ninde nge nta muntu ntanga nta muntu bose mbakunda muri rusange ya okay umwe umwe abo rero wabukunda muri rusange nibo bazaguhamagara nta kibazo kutubwira ka nimero kawe ya ni 0 7 8 0 5 0 7 8 0 7 8 0 5 0 5 0 5 Yes GMV ubwo rero mwabyumvise ahangaha ntago ari kuri radio ngo muragira ikibazo cyuko zitambutse mutazumvishije ushatse wasubira inyuma ukongera ukazumva ntacyo biba bitwaye
hari igihe wumva nimero kuri radio ukavuga uti bazitanze nta mfunguye nsanga bamaze kuzitanga aha ngaha rero si kuri radio ushatse wasubiza ikiganiro inyuma ukongera ukazikurikira nkuko nabibabwiye rero muba muri kumwe nanjye mu Steven Sabrao ni kuri Kina Drama Official ndetse na GMV twari kumwe ubwo rero ntimwibagirwe gukanda like na subscribe kuri Kina Drama Official nimuzajya mwumva ntakivuga mujye munshakira kuri General Life TV Rwanda nkuko mubizi ko tuzamura impano zigiye zitandukanye tugenda dufasha abantu bafite bashaka kurera amaca no kugira ngo azamuke abe yaba monetize atangire guhembwa tukigisha ibijyanye n'umuziki mu ngenzi International Music School mbese ni byinshi bitandukanye tugakora indirimbo audio na video GR Studios you are welcome to GR Studios ubwo rero murabyumva tuba tugenda dukora ibintu byinshi bitandukanye ariko mbere yuko uyu mutumirwa wacu aducika reka dushyirire hagashyingura cumu ubundi tuze dusozera tugomeza kwishima cyane namwe kandi inkumi mwumva mukeneye urukundo mwamaze gufata kanimero kiwe ariko njeweho abo nakira ntagara abafite urukundo naba afite impano muzajya mumpamagara kuri 0 7 8 2 8 5 0 5 cyangwa se mukankurikira kuri General Life TV Rwanda kuri Facebook Instagram na YouTube reka rero mbere yuko umutumirwa wacu aducika dushyirireho agashyingura cumu duhite twendere ya murakoze cyane indirimbo ngiye kuririmba nyituye mama aho ari hose nankurikira azayumve neza kandi amagambo azumvamo azumve ko wambuye ku mutima kandi ndamushimira ko yanditse nkabangeza yarakoze cyane Inkoko zitangiye kubika umuseke utangiye kwe imisambi itangiye guhiga wararibwaga cyane nibwo waburaga ibyicaro mawe nibwo wababaraga umubiri wose umbabarire mawe umbabarire mawe ubwo nyogokuru yahururaga cyagiye bacanaga igishyito cyagiye wapfuka amaga mawe njye nkarenga nkabyibagirwa urya mwanya n'irya sawa nyibarutse urya musi wafashije imana kurema umbabarire mawe umbabarire mawe wamvanye kure cyane mawe ugira ngo nzaza nje kuguhoza aho nziye ahubwo ndaguhogoza iyo mbyibutse ndarira nakubujije agatotsi nkubuza amahoro nyamarura rutekereza icyo nziririrwa umbabarire mawe umbabarire mawe nisumbuyeho ndagutetereza waranyumvaga nkagusuzugura wanyohereza kwiga nkajya kwiba naza nkakubeshya ndetse nagejeje naho ngukoronga nagejeje naho ngutera amabuye umbabarire mawe c'inkoni zamba aho nkuriye nkwicishisha wifuzaga ko nzaba umugabo aho kuba wahubwo mbikigwari ayiwe bigutera agahinda guhera ubu ngusabye imbabazi mawe nje gusaba imbabazi z'ibibi nakoze umbabarire mawe umbabarire mawe muntu ukiri wowe wavutse jya uzirikana ko wavuye kure uhakuwe n'umwana wa nyogokuru waramuvunye cyane guhera ubu muhe icyubahiro akwiye urajye ubaha umwara aho ari hose umufate nk'abawe umubyeyi wese akwiriye ishime akambikwa ikamba n'uwavutse wese uwamuhe mu kiyaga asaba imbabazi umbabarire mawe umbabarire mawe c'inkoni zamba c'inkoni zamba
uti GMV amaboko arayamanitse ndetse n'amaguru arayamanitse, ariko kumanika amaguru tuvuga ntago ari bimwe byo gusezera ku isi, ahubwo aciye bugufi bimwe abongereza bavuga ngo ayisarenda. Asanze rero amakosa yose yakoze, inkumi zose yabeshye, abo yagize gute, aravuze ati mama ntago wanderanye ubwo burara, akavuga ati ndisuzumye nsanga amakosa yose nakoze. GMV rwose amanikiye amaboko mu itangazamakuru, aravuze ati mama nukurikira ati rwose nubwo naba hari aho nakubabaje, ati ariko nukurikira iki kiganiro uzamenye ko nkubaha nyine, ni kwa kundi ngerageza gukora ibyiza ibi bikantanga imbere. Ubwo rero murakoze cyane, nje mwari kumwe ni MC Vincent Brown, karakagaruka kuri Kina Drama Official, kandi you are together with GMV. GMV nizere ko nitwongera kugutumira tuzakubona. Ya muzambona nta kibazo nzaba mpari. Yes, urakoze cyane ko kubitwemerera. Ubwo rero bakunzi ba Kina Drama Official, nimwe bagirwa rekina subscribe ndetse na like na comment zanyu ziba zikenewe, kandi igihe muzajya nababwiye ko igihe muzajya mwumva mufite abanyempano benshi batandukanye, nimerera cyari ya yindi ni 0788382825. Murakoze cyane umuterankunga wacu mukuru ari w'ingenzi International Music School or Guru Chapo. Ciao. Waba ufite inzozi zo kugera kure mu bijyanye na muzika? Igisubizo ni ikigo ingenzi International Music School. Iki ni cya kigo cyigisha muzika ku rwego mpuzamahanga, bakwigisha computer hamwe no gutunganya amajwi audio production. Umunyeshuri wize muri iki kigo abanyenerwana tumureberaho ku murimo, abikesha ubumenyi hawe n'abarimu b'inzobere bigisha muri iki kigo. Kubera umwihariko n'ubudasa bw'iki kigo ingenzi International Music School, abanyeshuri bahiga bakaba bakomereza amasomo yabo hanze y'u Rwanda babifashijwemo n'iki kigo, mu rwego rwo gukarishya ubumenyi n'ubushobozi. Muri iki kigo hacumbikirwa abana barangije primaire, abarangije troncome, abarangije secondaire, yewe n'abarangije kaminuza, kandi tubafitiye amacumbi y'abahungu ndetse n'ay'abakobwa. Muramenye ntimucikwe n'aya mahirwe mboneka rimwe yo gukomereza amasomo hanze y'u Rwanda. Abifuza kwiga muri iki kigo mwadusanga mu mujyi wa Kigali Kimironko munsi y'isoko. Mukeneye ibindi bisobanuro mwaduhamagara kuri 0788584165, no kuri 0722541656.